umubyeyi mfite abana bane mfite n'umutware uye mu majyepfo mu karere ka Kamonyi heranira Inyarugenge muri ADPR Imana iduhane umugisha dusoma ijambo ry'Imana twihuse turasoma mu Befeso urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice bibiri duhera ku murongo waho wa mbere turageza ku murongo wa gatanu Imana ibahe umugisha aravuga ngo namwe yarabasuye haleluya mwebwe abari bapfuye musize ibicumuro n'ibyaha byanyu amen ibyo mwagenderaga mu kera mukurikiza imigenzo y'iyi si mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira kandi natwe twese twahoze muri abo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza dukora ibyo kamere n'imitima yacu byishakira kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye abazima na kristo kuko urukundo rwinshi yadukunze kuko twari dupfuye tusize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwadukijije amen hindukirira uwo muhagararanye umubwira uti ubuntu nibwo bwadukijije haleluya payasi imbabazi ni ubuntu ntabwo bisaba amafaranga ntabwo bisaba amashuri ntabwo bisaba ubwiza ntabwo bisaba uburebure ntabwo bisaba ikintu na kimwe ni ubuntu haleluya kuba muri iri nzu ni ubuntu nta kintu twabiguze imana ishimwe twasanze ari ubuntu twari twarabuze aho twagirirwa ubuntu imana ihimbazwe cyane kavukire yacu ntabwo yari kuduhesha buno buntu za famiye twavukiyemo ntabwo twari kububona ariko kuko imana ari umutunzi w'imbabazi ngo yatuzuranye abazima na kristo haleluya adukirisha ubuntu n'imbabazi adukirisha urukundo gusa nicyo cyadukuye inasaye inasaye narayibonye ababishaba ngose inesa ibu narayibonye ababishaba ngose inesa inesaye inasaye narayibonye abadayimuniba ngose inasaye yesu narayibonye nabura inasaye yesu narayibonye ndarawe inasaye yesu narayibonye Hallelujah! Kanda saburi nyaka 16. Isikara yari inyishe.
Imbabazi si imbabazi kugezaho icyaka kirashira ukazinuka inzoga
guhasa inzara igashira hari umunsi nagiye kwiba ibiryo njye nari umujura gahanga ajya kwiba umugabo bita Agustini yakumwiba tumaze iminsi ine mama yaratutaye hanyuma Agustini yari yarishe umugore we n'abana be babiri b'impanga yari umugabo utagira imikino ariko umunsi dushonje tugiye gupfa numva ijwi rirambwiye ngo haguruka ujye kwa Agustini narashaka n'ipine n'akamodoka gatoya kuko ubu nabaye umuntu ashima Yesu ugira abantu umuntu haleluya ubu urashe nayo use nayo umere nayo ntacyo usabura yego rata ndahaguruka niruka ngiye kugera kwa Agustini mbona asohotse iwe mu nzu ntiyambona kuko nari gato cyane meze nk'umuyaga aho aragira ngo nibishandara umuyaga uhushye ntiyambona mukataho mwinjira iwe mu nzu ngeze mu nzu nsanga inkono y'igitoki irahiye ayiteretse hasi abaye yibusabusa hanze ngo ibanze tumwuka haleluya irayitegereza aravuga ati uzi guteka abantu nambaye igipira gusa ntabwo twabonaga amafaranga yo kugura bya bintu biporotesa bintu byo byapfiyo ngiyo haleluya ni igipira gusa banyivanye bitansukaho cya gitoki ndavuga ati numvishe ijwi reka n'inkono nyikombe nayikomba zirwa umupira mbikubita ku rutugu ndasohoka nyura kuri Agustini ntiyawe kira bene mama baratwa barahaka Agustini afuse induru atabaza abaturanyi atabaze mu baratwege nanjye mwase ndamutabara ndamutabara ndamubaza nini biki kubaye umuze arambwira ati sata agaciye atanyusa ataraje ndamubwira niyo abasi mu bace ku rugo rw'umuntu aratuza ntavuga kuko Agustini yacecetse haleluya n'ubuntu bwadukishije ndashima imana ndindiye kwa Agustini namfata njye kwitanga icyo n'ubuntu pe uzikurinda mana we n'amabarinzi ujya barorera umudugudu wawurinda haleluya n'abarinzi barorera mudugudu imana yawe nawe famiye zarorera nawe cyakuza gutabara haleluya imana ishimwe cyane undi munsi ijya kwiba mugabo ita haba menshi haba menshi agendanaga inkoni n'umuhoro kubera ibibazo wakiriye muri sosiyete wahuye na wakubita abangu hanyuma dushonje ijwi rya mwango guhaguruka ujye kwa haba menshi ujye gukura ibijumba mpita ntora isuka n'umufuka hari saa munani njya gukura mu murima ndagenda ndakura nitonze bibashije kubwira abantu amanuka n'umuhoro n'inkoni ahita avuga ati stop ahita mpagara ndi kumwitegereza numva ijwi ijwi rirambwira ngo vanamo iyo myenda mpita nyikuramo nyirambitse hasi gufatiraho mpita mfatiraho kuko nari gato cyane nari yirukaga ukabura ahantu nciye aba menshi nawe afatiraho njya kumuzungurutsa ruhurura ndende yagabanya ku musozi wacu n'uwawe ngeze kuri iyo ruhurura mfunga amafi ijwi rititaruka mba ndatarutse mba ndayireba atarutse amanukiraho aturika ari no gufwa igitangaza gikomeye nabonye kuri uwo mugabo naragiye ubwo njya kuzenguruka nzana ibijumba byanjye nakura nzana n'isuka ndabanza ndabironga mbiterekaho njya gutabariza haba menshi kugira abaturanyi nibonye umuntu amanukira kujya gutabara aragenda agasanga yaturitse igufwa bamujyana shehashi kamara nk'umwaka haba menshi yagarutse atakibuka ko ari njye njya kumusura ndamubwira ati yo numvise ko arwaye ati ni uku nanjye nabonye yari inzapfa agendera ku mbago ebyiri turashima Yesu utaradutanze ngo tube umuhirwe byaduhiga hatazo bifotaye turashima Yesu wadukijije turashima Yesu wadukuyeho karande turashima Yesu watwikiriye umuhanda nakwa kavukire ya nakwa kavukire wararura cyane kavukiye hafi y'urupfu nuko kubyara igisa kimufata yegereye umwobo w'urupfu akakukubita hasi ukare
ararira ariko mwo buri hafa niho twavukiye nashima Yesu wandinze kuri haba menshi haleluya amen ndi munsi ngeze ikigari mbaye imbobo nabaga muri ruhura ya masi njya kwiba umugore bizarinyishe numvishwe irambwa atinjira hariya mu gipangu ntagenda tunika icyugi mbona umugore arimo araterura isafuriya ayitereka hasi yinjira mu nzu ajyaho kuzana isosi yo gushyushya mbangegezaho mba ndayiteguye abarikanze abarasohotse abona ndetse amarembo abanyirutseho nanjye nkati nguni nkubitana n'icyobo gifata amaso ya karitsiye mba manukiyemo manukiramo mfashe isafuriya y'umuceri urakoraho ugashya impamvu nshya ni uko imbere y'imbavu hari ikintu kitarimo ntabwo washya ndayimanukana ngeze mu mbanyi ifite arambwira ati si ucika umuceri ngezemo nsanga niba ntayoboreramo amazi nibwo bari bakijya kugipfundikira ndicara ngo bite umuceri maze bavuga ati reka mve ntange nsinzire ndaryama ngasinzira nkangutse aravuga ati uwiteka ndava hagutse mpita numva ijwi twiri rambwira ngo kabakaba ndakabakaba nsangamo twa tuntu bagenda buririraho mpita mfatiraho mba ndazamutse safuriya gikubita mu mutwe ngo nyiterure haleluya navuze ati imana izambase umuceri izambase amasafuriya ngeze hejuru ndayitirura nyisubiza nyirayo nyitereka ku muryango aho nayikuye ndashima Yesu wankuye muri icyo cyumba haleluya ubuntu nibwo bwadukijije mama niko bwagukura muri ubwo buretwa bw'abazimu n'abadayimoni niko bwakwicira umwaka unakabande na kavukire niko bwagukuraho inyatsi niko bwakubakira urugo rukeme niko bwaguheka we haleluya buri mukazi wajya ndi mu bukwe aje kumakata muri resepusiyo yaranyongoreye arambwira ngo gutarura uyu mwana yari aje kundereza umwana arambwira ngo umutebere neza ntasekura ibyaha ntasekura inzara ariko turashima Yesu ibintu by'amasakuru ngo inzeso ngo amatasi ngo amateremusi Yesu ajya abiremamo ikintu cy'umugisha dushima Yesu amahirwe cyane haleluya Imana ishimwe Imana ihimbazwe nta wundi wakubakira urwo rugo nta wundi waguha amafaranga usaba nta wundi waguha umunezero wabuze ni Yesu wenyine Amen. Ni Yesu wenyine igisubizo cy'ikibazo ufite niwe ukwambura ubushwambagara akakwambika hari umunsi umwe ninajyanye n'abana bane tujya kwahira ishinge ahantu bita muri ngendo mbi ujya muri Nyabikenke abantu basa ibyo bice niho twajyaga tujya kwahira ishinge mama yaradutaye ngo tubone ko twabona ibijumba ndebe ko nagabura bene mama yari yarataye arabansigira hanyuma njya kwahira ishinge njyana n'abo bana bane tugeze muri mara dutangiye kugera muri ngendo mbi twajyaga kuzana ishinge ndende twajyaga tuva muri Kamonyi aho bita mu murenge wa Rutobwe tukaza Kamuhanda hakiri isoko tukaza kuhagurisha ishinge tugenda n'amaguru twahagurukaga saa saba tukagera Kamuhanda nka saa mbiri ibingibi ubona umuriro ugenda ukazuba twagendaga ayo masaha ntawe utumurikiye Yesu ni urumuri rumurika Yesu yacanye urareba Yesu yakugezeho urabona yagukinguriye bireme hanyuma imvura iragwa umusozi urasaduka usadutse isuri iratwenekana bitare biradutwara amazi aratujyana ngo ajye kutudoha mu mugezi bita Bakokwe tugiye kuhagera Yesu aba yahagobotse haleluya na nyuma ya sera Imana irakora n'uwaba ugeze ku rupfu yaratuzuye tuzize twatuzize ibicumuro batuzuye atuzura twari dupfu hanyuma umugezi ibizi bitaroha mu biti mpita neguka ndeba ba bandi najyanye bose mbona ubutaburage ririya bajyaho ndabapompa amazi abashiramo abashizemo nagiye byita aha
kuvuga ati dukomeze urugendo twakangutse nta wambaye umwenda n'umwe nta ufite ikintu na kimwe koko akareba amabere akavuga ati katika kinarage mukomeze urugendo turatashe ibyakatika ntabwo bikatika urakatiki kandi bidakatika nta wundi wagukatira iyo migozi Yesu wenyine hari imigozi idakatika urasa amaraso ya Yesu tuva muri ngendo mbi twambaye bateta binjira mu nzu tugera mu dusantere bakahita bahura irabo bakoka ati we twavuye mu nda kiri twambaye ibyera tuzagasubira ariko Yesu yaranyambitse haleluya marishimwe Yesu ahimbazwe cyane vukana n'abana barindwi nyenge gusoza mu kanya vukana n'abana barindwi ninjye mugufi iyo urimo ninjyewe nzobirimo vuka kuri papa na mama b'ikikara famiye yose nta nzobibamo nisanze ndi igice uko byagenze hanyuma rero mama ararakuza cyane bamusaba kwangira igitambo mama yasanye uburosi arabundoka arabundoka kubera abapfumu mama njya kuzerera umujyi wa Kigali nzenguruka na bwa burusi yandose yari yarandose kuva na cumi ndashima Yesu utaradutanze ngo tube umuhigo w'abadayimoni ntabwo dushima Imana sokarane ntabwo ari kuzikira mama ntabwo wazikira papa ntabwo wazikira wa mukobwa ntabwo wazikira musore we uretse Yesu haleluya munsi nicaye mu rusengero nibwo isoko y'amaraso yakamye nakira Yesu umwami n'umukiza arambwira ngo nguhindurire amateka haleluya mama yari yakamvumye turi babiri arambwira ngo ndakuvumye uzapfa udasize umugongo cya kabiri uzazenguruke ntusaba no kugirira impuhwe none reba mwese murankunda haleluya cya gatatu yari yarambwiye usakirahuba n'umugabane cyakane yari yarambwiye ngo usarinde upfa utabonye aho uturiza usahora ubu arundama arabivuma arabishimangira ngeze imbere ya Yesu anyita Dawidi ahita akubitiraho nsayinamba ateraho esiteri isatemeje Aleluya. Haleluya. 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 Haleluya.
twatoraguriye aradukunda twe twarabuze udusetsa duhora dushinze ikinyo ku kindi none ubu turasekana mu zitsa zika Imana ishimwe cyane ndashaka gusengera abantu bashaka kwegera uyu mugabo kwegera uyu mukunzi mwiza utabura ukagira ufata ibintu akabihindura yego ariko jya undeba n'imivumo na kavukire tutunzwe n'amakora ndi gutambagira mu gatima tambagira gitwari dore wubashima Zituma mutabona neza ari Imana zituma mudasubizwa zituma mwihebye